dufatanije gushimira Imana yabahuje. Tuguhaye ikaze mu muryango wacu, dore abusanze twese turagukunda, tukwifurije kubyara ugaheka, amahoro amahoro n'imigisha bibasenderezweho ibihe byose. Bana bacu nimuzirare, inzira mutangiye ni ndende, ariko muzisunga Uwiteka, azabashoboza azabayobora muri byose. Mbega umunezero Imana ibaremeye, twese dufatanije gushimira Imana yabahuje. Umaze kweza umukwe n'umugeni, umaze kweza imperekeza n'abarangaha bose badufashije uyu munsi mukuru, bizahore mu rugo rwanyu. Mbega umunezero Imana ibaremeye uyu munsi wa none, dufatanije gushimira Imana yabahuje. Ibyari inzozi kuri mwe, dore Imana irabikoze, nanjye narose urugo rwanjye rutemba urukundo. badusabe DJ atugabanyirize, noneho twakire Peter atugezaho indirimbo. Twese turi abakristo, tunahagurutse twese twakira abageni bacu duhagaze. Ndikubona mutanezerewe, ariko muhaguruke twese turirimbane ku ndirimbo y'149 duhagaze. Kuzimu tugerayo, watumye Yesu zamisi yacu, indusha turuhore, acyakirara cyizererezi, cyatumye sacyakira urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? utudu tw'isi twaruririmbe kugeza iteka ryose. Reka twishimire uburyo warinze abageni bacu kuva mu gitondo kugera kuri aya masaha, twishimire uburyo warinze abasangwa, none muri aya masaha nyakubahwa umuhango utakwera aha ngaha, twavuze kugira ngo uyobora aba ari wowe, Mwuka Wera ahagarare kuri twe, azaterane natwe, atangirane natwe, tuzuzanye natwe. Twabashimiye ko urinze abageni bacu kandi ukarinda n'abasangwa, ndetse ukarindwa n'abakwe. None muri aya masaha rero umukwe n'umugeni bamaze kugera aha ngaha, turagusaba kugira ngo uhere umugisha wacu, umugisha atangirane nawe maze azosuzanya nawe, umugisha ndosera ababere data. Ni ukuri nyakubahwa wo kubaka urugo, ni ukuri nyakubahwa n'uwo twubakira urugo, nta wundi twahashinga uretse wowe. Turagusaba ngo utwiyoborere, utubere umugisha mubona nijoro, utubere urumuri rwakumanywa na nijoro, utubere umucyo utumurikira aho tugenda hose. Duseye mu izina ryawe ryera Yesu, urakoze, amen. Muraho mwese, muraho namwe. Nk'uko babibabwiye, nitwa Nizera Pasiteri Nteziryayo Anastase, umushumba wa United Pentecostal Church of Rwanda.
Eglise Pentecôtiste iri wa Rwanda Torero ry'Ubumwe bwa Pentecote mu Rwanda. Dukorera hano rero i Kigali mu karere ka Gasabo. Ndanezerewe cyane kuri uyu mugoroba kubera ko dufite iteraniro ngiri ryahuje imiryango yombi, umuryango wa Dani Irambona ndetse n'umuryango wa Zobeda Uwase, kugira ngo nitwe tugize aya materaniro. Dufite rero n'abandi baje kubana natwe muri uyu mugoroba mwiza. Hano twicaranye na Pastor Simeo. Mbere y'uko turi icyo nkomeza reka mu mwanya kugira ngo nabasubize mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Arakoze cyane. Nk'uko rero mubizi mu biduteranije hano kuri uyu mugoroba, duteranijwe no kugira ngo tuze guhesha umugisha abawusabye, umugisha w'ubushyingirwe kuri Dani ndetse na Zobeda, nk'uko bamaze amezi 2 barabisabye mu itorero ryacu, kandi twari twarakiriye ubusabe bwabo ko bashyira indahiro yabo yo gushyingiranwa kwera ahagaragara kuri iyi tariki 28 z'ukwezi kwa 12 muri 2019. Nta kinegu waba ufite cyangwa se umuziro cyangwa se ibyo utashoje, uyu mwanya tukaba tugiye kuramburira ibiganza byera ku bana kandi ugifitanye urubanza no kwahategeka kwa Rutagengwa Jean Claude. Mbese ibyo wasabwaga byose warabikemuye? Yarakemutse. Kwa Rutagengwa nimba cyarakemutse, mbere yuko tumuha ijambo, ngaho ni mu muhamashyi. Ndabona amashyi yabaye makeya nk'amasabana, ariko reka Jean Claude atumara impaka. Nyakubahwa Jean Claude, iyo niyo mpamvu ya mbere shingiro gushyingirwe ko umuntu atagomba kuba wenyine. Nta wabihinyura rero, ni ukuvuga ngo iyo uhisemo kuba wenyine ubona yigiye umugambi w'Imana kandi utahawe. Ariko birakwiriye kugira ngo umuntu ataba wenyine, umugabo ataba wenyine, umusore ataguma mu bugaragu, ahubwo Imana kuko yamuremeye umufasha. Niyo mpamvu uyu mwanya Dani muri kubona afite uwo agiye gusezerana nawe. Indi mpamvu ya kabiri, shingiro gushyingirwe biri mu mugambi w'Imana mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 18. Imana yavuga ngo mubyare mwororoke mwuzure isi, kugira ngo abantu biproduise cyangwa se bagwire. Biri mu mugambi w'Imana biciye mu isezerano rya mariage cyangwa isezerano ryo gushyingiranwa kwera, kugira ngo abantu bororoke. Dutandukanye n'amatungo, itungo rihura n'irindi ku gasozi rikororoka, ariko twebwe ntabwo ariko Imana yabishatse. Impamvu ya gatatu, shingiro gushyingirwe, tuyibona hariya mu rwandiko Pawulo yandikiye Abikorino, urwandiko rwa mbere mu gice cyaho cya 7 umurongo wa 2. Pawulo agira ati, ngo kwirinda gusambana umuntu wese agire uwe mugore kandi umugore agire uwe mugabo. Adasambana birasaba ko agira uwe mugabo ahitamo. Igihe cyose yumva umubiri ushyushye, umubiri ufite ikibazo, umugabo agarangiza zambaka. Ni ijambo ry'Imana rigaragaza. Pawulo yarabisobanuye cyane. Ni impamvu 3 shingiro z'ubushyingirwe. Gushyingirwa rero nk'uko twayibonye mu magambo make, ni ukomatana. Ni ukomatana, ni ukubumwe, ni ukubana akaramata, nk'uko amagambo ya Bibiliya abisobanura, aribyo bagiye gukora. Ifite igisobanuro cy'umwihariko kubera ko ntabwo baje mu buryo bwo kujokinga cyangwa se nta n'uburyo baje kumubona buri kontara bagiye gusinyirana ati rero twibanire n'inshuti, niturangiza kubana n'inshuti we tuzasubirayo nawe tuzasubirayo. Binyuranyije n'umugambi ijambo ry'Imana rero musibaye gutyo, kubera ko bagomba kubana akaramata, nicyo bita gushyingirwa. Hanyuma rero twamaze kureba neza umutungo shingiro w'urugo. Mu byo bize twamenye neza ko umutungo shingiro w'urugo ni ibitsina byombi, umugabo n'umugore. Niyo nta yindi mitungo yabonetse, ejo umugabo atazashingira ngo hari ifeza meza atazanye, kandi hari twari twasezeranye gutambaye,
Dani akaba afite andi masezerano atandukanye n'uko bibiri bivuga, cyaba ari ikindi kibazo. Cyangwa se uwasanga bagiye muri mishoni yo kujya kureba niba Dani afite amafaranga kugira ngo wenda bazatandukanye afite amafaranga. Ntabwo yaba ari mariage. Umutungo shingiro ni imibiri yabo bombi. Naho umutungo shingiro nawe ugomba kwitabwaho kugira ngo buri muntu wese awufite, navuye kwa muganga kumenya neza ko muri bazima. Akandi navugaho kugira ngo nze kubona umwanya wo kubaha indahiro yabo, ni inkingi zubakirwaho urugo. Izi nkingi zubakirwaho urugo ndi kuzivuga, mbagira ngo n'abagabo n'abagore mwubatse ingo mwongere muzima, kuko utazi yava ntamenya iyayo. Inkingi ya mbere yubakirwaho urugo, inkingi ya mbere yubakirwaho urugo twabonye ko ari urukundo. Urukundo ni inkingi yubakirwaho urugo, kubera ko urukundo ntirwirarira, ntirushaka ibyarwo, ntirushaka ikibiga umuntu. Kandi koko niba barashingiye ku rukundo, urugo rwabo rufite inkingi ikomeye cyangwa se piliye ikomeye. Indi nkingi, iyi nkingi y'urukundo tuyibona mu Bakolosayi 3:8-9. Arabanga ariko noneho mwiyambure igomwa ryose, ubushinya n'uburakari no gutukana, kandi hagira amagambo ateye isoni aboneka mu kanwa kabo. Ku murongo wa 19 haravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu ngo Kristo yakunze itorero rye akaryitangira. Kuvuga ngo urukundo nimurugumana niyo nkingi ya mbere izatuma abantu bagira urugo rukomeye. Impamvu muri kubona ingo zigiye zinyeganyega n'abazubatse mumenye aho biri gupfira, mwaretse urukundo rwanyu rwa mbere, urukundo rwaracogoye, urukundo rwasobanura byinshi. Indi nkingi ya kabiri yubakirwaho urugo ni ubwenge. Tubisanga mu Migani 24:3. Aravuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rugakomezwa no kujijuka. Ubwenge ni ubuhe? Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niho kugira ute, niho kujijuka. Iyo ufite ubwenge uri umudamu wubaka urugo. Iyo wubaha Imana, nta bundi bwenge, ntabwo ari ubucakura, ntabwo ari uko abantu bagiye kwiga amashuri menshi. Umugore uzi guca bugufi akubaha Imana yubaka urugo ntirunyeganyege. Agafata umugabo we amufatishije ubwenge. Umugabo nawe ufite ubwenge bwo kubaha Imana, ntabwo umugore wamuciye uko yiboneye. Ubaha Imana asaba arinzi ntibahara abamarayika ntibakurinda. Ubwenge ni bwubaka iki? Inkingi ya gatatu ni ukwirinda ubuhemu. Mu nkingi 5 zubakirwaho urugo, iya gatatu ni ukwirinda ubuhemu. Iri mu Baheburayo 13:4-5. Aravuga ngo kurongorana kubahwe na bose, kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ikikwanduza, kuko abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Ntimukagire ingeso zo gukunda ibibi. Iki ni ikintu gikomeye, kwirinda ubuhemu. Nizere neza ko iyo umuntu agiye gutoranya umugore bazabana, kuko turi abantu, hari critère ushingiraho uvuga ati uyu mugore aranyuze. Kuvuga ngo buriya Dani yarazengurutse ahantu hose, ngira ngo bashobora no kuba batavuka mu karere kamwe, ariko aza kubona Uwase kanyazereza amaso akavuga ati ariko uriya mukobwa ntabwo azancika. Ibyo washingiyeho rero bizagutere kutamuhemuka cyangwa kumucika. Kimwe n'uriya mukobwa wacu nawe, ibyo washingiyeho ukunda Dani ntabwo twari twanabimenya twebwe ntitunabizi, ariko ntibizagutere kumuca inyuma. Rero ubuhemu ntabwo ari byo. Hanyuma inkingi ya 4 ni ugusenga. Gusenga ni inkingi yubakirwaho urugo. Bidasenga urasengera. Abantu badakunda gusenga, ishaka kugira ngo ubake urugo, mu rugo rwanyu mugomba kugira igihe muratera isengesho, ugasengera umutware wawe, umutware agasengera nawe n'umugore we, kubera ko nawe uhagarariye ubutegetsi bwose bwo mu rugo. Abana banyu bakabyiruka bamenyereza inzira nziza. Noneho uwo mwuka w'Imana uri muri mwebwe, uwo mwuka w'amasengesho uzaba inkingi ikomeye aho ngaho, ituma etaje yanyu itagira itahirimo. Reka tsoreze ku nkingi ya 5, ari nayo nkingi nabwo ikomeye cyane mu nkingi zose, ni ukwihangana. Abubatsi ingo, wenda ntabwo nabwira bisubiramo kububatsi ingo, murabizi. Hari igihe ubona umuntu yambaye karavate ye n'ikoti, noneho wamureba ukavuga ati uriya mugabo mu rugo rwe nta kibazo afite, ariko agahinda k'inkoko akamenywa n'igiki yatoreyemo. Ukabona ari umugore rwose ameze neza, yarembye, afite umurimo mwiza, ukavuga ati ibi n'ibi.
burya bituruka mu kwihangana, kuko isi dutuyemo ni intambara, ni imirabyo, ni ibibazo. Rimwe na rimwe hari igihe baba bavuye no mu rugo batari kuvuga rumwe ariko bakongera bakiyimanganya. Turasaba abubatse urugo kwihanganirana, noneho kugira ngo urugo rwabo rubashe kubaho. Umwe ntagakurore undi ahita akavanga ikibazo cyavutse. Iyo urebye mu buryo bw'abantu ko tubayeho, nta muntu ujya ubura amafuti. Ariko abagabo niba ari ukwitwaza ubutware, bo bakunda kubona amakosa gusa y'abagore, ariko buriya n'abagabo bagira amakosa. Natwe murirukansa ngo uragiye cyangwa usohora amagambo adasobanutse ngo kubera ko ari umugabo, kuko umugabo ni umutware. Inshingano z'urugo, umugabo ni umutware. Abadamu mubimenye, mwongere mu byibuke. Niyo waba ukora mu nteko ishinga amategeko, nubwo waba uri minisitiri runaka, iyo ugeze mu rugo ntabwo uri umutware w'urugo. Reka mbibutse akantu kamwe ku nshingano rusange z'umugabo. Y'umwihariko y'umugore, umugore inshingano afite y'umwihariko niyo kuganduka. Ijambo niyo nshingano afite muri Bibiliya, kuganduka ni uguca bugufi ugashyira mu bikorwa ibyo usabwa kandi ugakurikiza icyo usabwa. Uko inshingano yo gukunda umugore nk'uko yikunda, ngo byanashoboka akamwitangira nk'uko Kristo yitangiye iki itorero rye. Kuko tubona mu itangiriro bavuga ko muzarya n'imitsima mwihisha icyuya. Ntabwo umugore ari ujya guhahira urugo, ahubwo umugabo niwe uhahira urugo. Ibyo muze kubyumva. Nugira amahirwe y'uko umugore afite ibindi bintu akora bizunganira urugo, ariko umugabo afite inshingano zo gutunga be. Biri mu rwandiko kono ziremereye cyane zo gutunga urugo. Ndasoza izi nshingano bize mbibutsa kwirinda ibintu byatuma basenya urugo rwabo. Bibiliya yerekana divorce ahantu hatatu. Ahambere ni mu gitabo cya Esiteri, umwamikazi Vashiti asuzugura umwami Ahasuwerusi. Hanyuma bisaba neza ko Imana itoranyiriza umwami undi mugore ari we Esiteri. Abagore mujye mwirinda. Tuributsa abashyingirwa ko ntabwo ari byiza agasuzuguro mu rugo, cyangwa se ngo umugore asuzugure umugabo we, kubera ko byavamo gutandukana. Kandi tubibona muri Matayo n'ubundi 19. Yesu aravuga ngo niba umuntu asenda umugore atamuye gusambana, amuteye gusambana kandi abakoze icyaha. Ariko nta rero twihuse sabe Dani ndetse nazo beta kugira ngo barengere mu myanya yabo, tuvugana amagambo amwe. Ndabona waje umeze neza, ukeye, userukanye nazo beta, unasaba ko ushaka kugira ngo tugusabire umugisha w'ubushyingirwe imbere y'Imana. Ndagira ngo baze mbese nyuma y'ibyo wize, inshingano zirebana n'urugo n'ibyo tumaze gusubiramo, ndetse n'ibyo usabwa, wumvishe neza ko ukiri mu gitekerezo cy'uko turagusabira umugisha kugira ngo ubushyingirwe bwawe bwemere. Yego, ko mutamuha amashyiro. Birashoboka ko wahuye na Zobeda. Zobeda arakeye, ni inzobe, ni umukobwa ushinguye mwiza, mugahura ubona nta kibazo, aseka neza, agenda neza, adacumbagira. Ariko rimwe na rimwe ubuzima dutuyemo bujya buhindagurika. Aramutse agize uburwayi bwaba bukomeye, aramutse agize indi mico yahinduka utari witeze, mbese wumva wamwihanganira ku buryo usoza igisezerano ryawe rivuga no gukiranuka. Yego, muri kubaha amashyi make kandi byari kwemerera ngakomeye. Ngira ngo rero tudatinze hereza uwase mikoro, ushobora kuba wabyikirije akaza gusanga bikomeye, hanyuma agahita akavuga ati turamenye. Uwase Zobeda waje wabukereye wambaye neza, waserukanye na Dani umukunzi wawe.
mwasezeranye mu murenge kuri 19. uyu mwanya iyo witegereje cyo gukorera Dani neza umwitegereza, iyo witegereje Dani ubona ari uwakangaye mu basore bari hano muri kino gihugu. Ni uwa mbere birashobora ko hari imico ya Dani wawe utazi kubera ko bamenyaniye muhuye. Birashoboka ko Dani yahindura ingeso ukabona arizo utishimiye, kandi birashoboka ko Dani ashobora kugira igihe agira imbaraga nkeya, yarwara, yahura n'ibindi bibazo bituma umubona mu ishusho utigeze umubonamo mbere. Urahamiriza imbaga y'abantu bose ko Dani uzagumya kumukura ntuteze ukagumya kubera umugabo mugiye gusezerana. Vuga cyane babyumve, arabyemera, ntabwo n'amashyi. Ngira ngo rero turabasaba kugira ngo begere hano, mbahe umwanya, mbedana umwanya ashyira indahiro ye n'ibigwi agana. Umugore agiye gukunda umugore ukazabana nawe bikubiye muri ya magambo yose bagiye bavuga, hanyuma azamuye ikiganza cye cy'iburyo hejuru. Yewe Ale Dani Irambona mpagaze imbere y'itorero rya Kristo n'imbere y'Imana, nsezeraniye Zubeda Uwase isezerano ryo kubana nk'umugabo n'umugore hakurikijwe ibyanditswe byera bivuga, sinzatezuka kuri iri sezerano tugiranye, kandi nta kizantandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Kristo agarutse gutwara itorero rye. Nta kizamutandukanya nawe avuga ibigwi bye. Zamura ikiganza cyawe tukibone hejuru, ni akaboko k'ubuhamya. Atangire uretse maze rero gusezerana ari ikintu cyoroshye. Bariya abantu bose bakeneye kugira ngo wumve indahiro yawe n'isezerano ugiye kurahira. Rwose bakwegereza imikoro neza kandi bagakora ukubona. Amashyi bayakurikiye kandi yewe Zubeda Uwase ahagaze imbere y'itorero rya Kristo imbere y'Imana, nsezeraniye Irambona Ale Dani isezerano ryo kubana nk'umugore n'umugabo hakurikijwe uko byanditswe byera bivuga, sinzateshwa kuri iri sezerano tugiranye, kandi nta kizatandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Kristo agiye gutwara. abashyiraho cyane waha amashyi makeya. Ikababwira ati iyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Mana Data mu izina rya Yesu, Mana ifite ubutware n'ubushobozi, Mana ikiranuka, nongeye kwereka uyu mugabo n'umugore baje kugira ngo bashyire isezerano ryabo ahagaragara. Data twese nkurikije indahiro yabo n'ibyo bemera kandi hakurikijwe umugambi w'ijambo ryawe, uyu mwanya ndemeza neza ko Dani Irambona abaye umugabo wa Zubeda Uwase hakurikijwe uko ibyanditswe byera bivuga. Kugira ngo muri iyi mwanya rero tugezemo, ndagira ngo Dani ibi turebe Zubeda.
neza rwose kugira ngo nta matsiko abateye, ariko uyu mwanya agiye kubereka izo benda bamaze gusezerana cyangwa se bakiri gusezerana uwo ari we. abadije niba mufite indirimbo nziza mwayishyiraho gake gake. amashyi menshi cyane amuhindukije kugira ngo amubereke. amashyi ko mutaba amashyi. uyu mwanya rero Dani agiye kumushyiraho ikimenyetso gikomeye nk'umugore basezeranye. ikimenyetso gikomeye nk'umugore basezeranye, agiye kumwambika impeta ifite ubusobanuro bwabo bw'umwihariko. kugira ngo ndabona Zebeda afite indi mpeta, ariko afite uko yambaye n'impamvu zayo. umugore we rero kubera kumukunda no kugira ngo amufate batazatandukana, uyu ni umwanya mwiza tumuhaye nk'uko yabisabye, ati ndashaka kumwambika impeta y'ubudatandukana. Zubeda Uwase, kubw'urukundo n'isezerano ry'ubushyingirwe tugiranye kandi ridashira, mwambikiye impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo kandi kigaragaza ubumwe n'urugo rumwe. ni wowe wenyine tuzabana kandi mu mahoro kugeza ubwo Kristo azagaruka, cyangwa urupfu rudutandukanije. Imana izamfashe kurinda iri sezerano. ati Imana izamfashe kurinda iri sezerano. amushyizeho impeta, byaboneka mu buryo mumenye ko byarangiye. Dani ada irambona w'urukundo n'isezerano ry'ubushyingirwe tugiranye ridashira, mwambikiye impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo kandi kigaragaza ubumwe n'urugo rumwe. ni wowe wenyine tuzabana kandi mu mahoro kugeza ubwo Kristo azagaruka, cyangwa urupfu rudutandukanije. Imana izamfashe kurinda iri sezerano. amashyi menshi cyane, mubahe amashyi, mubongere amashyi. dije ariko dije rwose bagiye gukina indirimbo yabo izamura imbere yabo neza, ariko sinzi ishobora kubatanga mu gatandatu. aravuga ngo bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe. nuko icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye. uyu mwanya kugira ngo uyu ni umubiri umwe, baje bagaragara ko ari babiri, ariko ku isezerano ry'ubushyingirwe n'impeta bamaze kwambikana. n'uwaba uzajya uhamagara Irambona, Zebeda azajya yitaba. n'uwahamagara Zebeda Irambona akitaba, ntukagire ngo hari ikindi kibazo cy'aho ngaho. ndagira ngo by'ukuri utwemerere utambagize madamu wawe hano nk'abigendera muri Edeni, umuhagarike hano abantu bose mubapepeye, mubasuhuze bamubone. abasore bose baje bakugaragiye basusurukirwe, bishime ko mutamuha amashyi kandi anabereka umugeni. mwegere hano rwose n'abariya barabakeneye kugira ngo babarebe, kandi bereke umugore wawe, bereke umugore wawe kabisa. muzamure ibiganza byanyu bari abantu bose mubasuhuze.
umwahindutse bashyashya mufite urugo rushyashya kandi rukomeye bazamure n'ingingo kugira ngo turusheho kwishima. Abasore baje bagaragiye begera aha ngaha bakora mu biganza ba Felicite rwose barabyemera. Ndabona abantu bashaka kubasuhuza mwegere hasi mubasuhuze mugaruke musinye indahiro zanyu musinye na seritifika de mariage. Zile kuringa mideko itakuwa. Asante mama, ulinifunza nikajua. Baba kasema kuwa mikuracho nitununua. Tena siku naziziza mabaraka za baba na mama tununua. Unie paparazi pingamizi ulirihana. nk'uko bahawe icyangombwa kiremera ko basezeranye mu murenge. Hano naho ari icyemezo cy'ubushyingirwe mu itorero rya Kristo cy'ubwo kuri tariki 28 kwa 12/2018 kandi ari Irambona na Zobeda Uwase babaye mu isezerano ry'ubushyingirwe mu itorero rya United Pentecostal Church of Rwanda. Ndagira ngo rero banyakirire icyemezo cyabo ubundi namwe bakibereye. Barashyira hejuru n'abandi bakibone. Bakerekana abashumba b'itorero bari hano ndetse n'ababyeyi babyara aba bana batwegere hano kugira ngo badufashe tubaheshe umugisha. Dusengere abana tubahesha umugisha. Mana ishobora byose, uri Imana izi byose, ishobora byose, ntarogoye umugambi wawe. Turagushimye muri uyu mwanya kubera Mana umuteguro wawe mwiza. Watoranije Kani umutoraniriza Zobeda kugira ngo uyu munsi amubere umufasha umukwiriye kuko ijambo ryawe rivuga. Data twese rero tubasabiye umugisha utagabanyije, tubasabiye umugisha mwami w'urubyaro, tubasabiye umugisha wo gutunga bagatunganirwa, kubyara bakororoka, nawe Imana umugisha wo kubarinda uburwayi, umugisha data twese wo kubaha ibibatunga,
kugira ngo mwami Imana urugo rwabo ruzakomezwe n'imbaraga z'umwuka wera. Uri Imana rero ikiranuka, uri Imana ishobora byose, ntawarogoye imigambi yawe. Reka icyubahiro kibi cyangwa mu isi no mu ijuru mwami Imana, kandi data twese amajwi yose abatura w'imigisha data ubashe kutwumva. Urakoze cyane mu cyaro kuri twebwe tugambaje tugize mwami Imana kubikora mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo n'ubundi babazanire igiseke dusoze iteraniro dutanga ituro. Abafite ituro ryo kwisubiza. abatarashyingirwa nabo bari mu nzira tuzabashyigikira mwiyasubizayo muyazane dushyigikire urugo rushyashya. Dija komeza ushyireho indirimbo zagiye. N'amaturo yanyu mushyigikira abageni. Mujya gutura sha. Rumba. Mujya muhaguruka mubyina muza mushyira mu bugingo. Dusoze umuhango wacu, dusoze n'amateraniro yacu kugira ngo duhe imiryango gahunda, bakomeze gahunda yabo. Reka uwabahaye igiseke aza tubakirire, hanyuma dusabe twereke iri turo ritangiwe hano hantu Mana, ndakwinginze Mana ngo rigende Mana rikore byinshi Mana, twe gukora Mana, ndakwinginze Mana ngo nibane natwe uyu munsi, twambaye neza Kristo Mana bwiza bwanjye rubavu rwanjye nukuri naremeye dore
ikirere kiratuje ku bwayo. Ngwino mama tujya aho batazi, wowe mbura umunota umwe singira amahwemo. Fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye. Nukuri tambuka bakurebeshe njyewe, wowe mwari wuje ubwuzu igitego cyanjyewe. Dore uko wangize ndakureba nisetsa, bwiza buzira icyasha nukuri naremeye. Wowe mbura umunota umwe singira amahwemo. Fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye. Dore inseko nziza, oh my god. Gukundwa nawe n'umunyenga, nindukuvuze mama ndumva umpamagara. Mama yo sinjyewe, wowe mbura umunota umwe singira amahwemo. Fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye. Nukuri tambuka bakurebeshe njyewe, wowe mwari wuje ubwuzu igitego cyanjyewe. Dore uko wangize ndakureba nisetsa, bwiza buzira icyasha nukuri naremeye. Wowe mbura umunota umwe singira amahwemo. Fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish.
look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love. duhane imisaya twumve urakomeye uraho urashima Imana gira amahoro y'Imana. I Rusizi turakomeye mu Kinyaga yego hano rero ni mu muryango wa Evariste tuguhaye ikaze kandi urabizi ko wisanga ndetse nabo umuryango wa Rutagengwa muri kumwe tubahaye ikaze. Nagira ngo mukoma amashyi mushimira abashyitsi baje batugendereye kandi murabizi ko ari gahunda dufitanye, ndagira ngo rwose mubashimire. Reka sabe n'abahereza, ndatekereza ko abaziritsi bo muri uru rugo bazituye. Reka rero dusabe n'abahereza b'abakobwa basanzwe bakira umushyitsi mukuru nk'uyu nguyu Faustini batebuke kugira ngo tumwakire. uburyo bishimiye kutwakira, abasabye umuryango wa Rutagengwa naje naragiye, abasabye baje naragiye kugira ngo ubashimire, ufashe kubashimira aho abavandimwe batwakira. Ndabona uruhanga Imana yararusize kandi rurayaga rwose, rumeze nk'urwa Rudahigwa. Ushobora kuba
amata y'inka yarakuguye neza. Ongera ucuruze wumve. amazimano yo kwa Evariste yego yandi rwose ngo yuko atahinduka kandi hawe byo umuntu yifura ntabwo oya ntabwo twaguzimanira amaso nawe bamye utuha kandi ukaduha agahiye keza kegetse. hanyuma icara ugubwe neza kandi nuza gushaka kutuganirira uriya musangiza w'ijambo hano Emmanuel muraziranye nawe uzi ko yamye kwakira. murakoze cyane. Faustine unyemerere ubwo y'ibiganiro wayihawe n'umutware w'umuryango. Kagira ngo muri uyu mwanya tugezemo mu bihe bishize mu mwaka ushize waje mu rugo rwa Rutagengwa uza uri intumwa y'umubyeyi Evariste uza uvuga amagambo y'urukundo noneho turakwakira. amagambo y'urukundo waje uvuga yari ayo kuza gusaba amaboko mu rugo rwa Rutagengwa muza kudusaba umugeni. mu bakobwa twari dufite kutubwira umukobwa umuhungu wanyu yarabengutse turamwemerera ndetse turamubaha ibyangombwa byose byasabwaga mwarabyubahirije yewe haba no mu mategeko banyuzemo ari amategeko ya leta ari n'amategeko y'Imana banyuze mu nzira zose. ni ukuvuga ngo ibyangombwa byose byarubahirijwe kugeza n'ubwo twabakoresheje mukadukorera impano twabishimye. hanyuma muza kugeza igihe cyo gutebutsa mutebukije musaba yuko ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12 ari uyu munsi ku itariki 28 y'uyu munsi twabahekera umugeni mwadusabye ari wubase Zubeda. rero uyu munsi tukaba umuryango wa Rutagengwa tukaba babitekereje bibuka itariki twahaye tukaba twafashe abasore b'inkorokoro bajya mu jisho ahasigaye duheka Zubeda tuhekeye umuryango wa Evariste. akaba rero izo nkorokoro ziri hano hafi bazanye umuryango umugeni badusabye baragira ngo bigire hino ahasigaye ushyikirize Zubeda umuryango wa Evariste. Your
mercy, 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 your Lord of mercy, mercy, mercy. Your mercy, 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 your Lord of mercy. Mercy, you deserve the glory. Never go away. You deserve the glory. My wedding day, mercy, mercy, graduation day. Mercy, mercy, promotion. You deserve mercy. turagira ngo dusabe DJ atuganirize nk'uko twabisezeranye yuko kuri iyi tariki turi buguhekere nibyo twakoze kuko umuryango wa Rutagengwa ntabwo tujya twica umugambi tuba twasezeranye n'imfura rero si kubwira ngo unyitegereze ngo urebe ko ari we twaguhekeye kugira ngo umusore waje umusabira ni Dani kandi aho muherukira namubonye kubona rero ari kumwe n'uwo ari kumwe ntabwo bashidikanya yuko ari uwase twaguhekeye yego none rero barime nguyu Zubeda aje umusaba umuryango wa Rutagengwa tukaba tubashyikirije kuri uyu munsi twari twasezeranye amagambo yatuzinduye n'umuryango wa Rutagengwa akaba arahembwaye. murakoze cyane umugabo w'umurundi yaravuze ngo umugabo nyamugabo nurangwa n'ibikorwa. Turagushimiye cyane ko twaje mu muryango iwanyu mukatwakira neza ndetse tubasaba umugeni muramuduha ndetse tubasaba kohekera murabikora. Imana ibahe umugisha muhirwe mutunganirwe rwose ikaze yego naho Dani kandi ntugire impungenge numvise abapasitori bavuze ko uwase azajya yitwa Dani ubwo Zubeda ndatekereza ko atari sizi iwabo ariko mu muryango wacu ni uwase Dani nawe nguko rero buriya twabyumvise ibyo pasitori yavuze. Reka rero tugushimire nagira ngo Dani ahindukire gatoya hanyuma muze nagira ngo umuryango wa Evariste uhaguruke hanyuma dusabe aba bagenzi be bari muri uyu w'imbere ariko mubanze mwakire muvuze impundu umugeni kandi dusabe bagenzi be hirya hino bamuha ikaze. Ndabona hari uri imbere hano n'abandi bari hari saya bagenzi be navuze bagenzi be ubwo ni abamubanjirije muri uyu muryango bamuha ikaze amubwira ati natwe twaguwe neza bamuha ikaze rwose. Navuze bagenzi be abadamu ba bakuru babo cyangwa se abadamu ba mugabo wabo birumvikana bamuha ikaze yego. Reka kandi na mukecuru nawe aze amuha ikaze. Ubu muryango urabona ko kwishimiye kandi rwose ubaye igisubizo muri uyu muryango. Imana ishimwe. Murakoze cyane namuze ndabona nshaka kwakira umukazana muryango ingendo n'imitobe n'ubuki n'inkwano mumpa kugira ngo njyane kwa Rutagengwa njye gusaba umugeni. Murabona ko zagezeyo kuba baduha umugeni nkamugejeje mu rugo n'ubutaha muzantuma nanjye rega mwashimira nimba akabije. Imana ishimwe. Reka rero bisubire gutwikira abami
kubera ko uyu munsi ni uwabo nagira ngo mbereke yuko umuryango wa Rutagengwa waduhekeye. Hanyuma Faustin n'abahereza banjye nababwiye ngo ntuze kwicwa n'inyota n'abo mwagendanye, nuko wicara ugubwe neza kwa Evariste. Murakoze cyane kuko ndabizi ko kwa Evariste rwose igitaramo aba ari cyose kandi nta na rimwe ntakirwa neza kwa Evariste. Urakara Nakindi nasabi namuritse kuko kumara iruhande rwawe ihora wisekera ntukababare mama. Let me fix you tonight. Let's love each other till the morning light. Let me put together all your broken pieces. I hear your heart talking, but I'm here to listen. Oh, I'm here to listen. We're meant to be together. Ndore igihe cyo kugira ngo tubwire abaraha ngo ibi byiza bituryohere. Muzamure ibyo birahure iburyo ibumoso, ngo ku buzima bwacu, ku buzima bw'imiryango yacu. Ibi ni ibyishimo tugiye gusangira, hasigaye musangire muhimbure igitaramo. Bwanati nzakwitaho kandi ntacyo uzamburana, nzakurinda isari n'isahaha kana kamabukwe. Iyi ni impamvu, iyi niyo mpamvu yo kugira ngo nkubwire ko nakwiteguye. Ngaho musangire rwose, ababireba muri siransiye ntacyo bitwaye, ababireba mukishima nk'uko Dani yishimye. Urabona Dani ukuntu anezerewe. Murakoze cyane, muhereza abo bakobwa babafashe uyu munsi cyane mutanga icyerekezo cyangwa se muvuga irirenga byumvikana, mukore ibikwiye bifite ishusho. Zubeda ngaho nawe aragira ati natera rimwe ubyekereze kabiri, kandi nakora mugafatanya bizaba imbaraga z'umuryango. Icyo ni ikimenyetso cy'ubumwe. Ndabona burya bagiye bati iyo umuntu yacanye ageze ahacumba igihe kiragera umutsimuka ugashya, hanyuma bagafata urutamyi bakabega. Aho rero mwihangane, iyo bicaye hari n'igihe bihinda bihinde, ariko muzasange mukomeye. Ukurikira ibigo bikomeze, hanyuma dukomeze n'izindi byateguwe. Muze tugane tubakiye, tugane hariya ku mafunguro yaringanijwe kugira ngo uriya mutsima uraza kuza wose. Uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga, tubasabiye umugisha. Data mwiza wo mu ijuru, nk'uko kera washyingiye Adamu na Eva
n'uyobora ubukwe umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe urukundo mufitanye rukomeze gukura amanywa nijoro niyo mpano tubasabiye mufatanye byose musangire byose murajye musenga natwe tuzabazirikana umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe igihe kirageze musezeye ku babyeyi uhereye none njye nawe tuzakomeza turyoherwa n'ibizaza tuzakomeza dusangira ibyo dufite aha yego shaka chikusi burya nakambere nako ngaho sibeda ngaho ibiryoha bisangiwe umugabo wanjye tuzasangira byose kandi igihe cyose uzajya mumenyera ibyiza bikwizihiye bikuryohere wicare mukomeze muryoherwe n'abandi mugere ku mafunguro abagereho abantu bashinzwe kudufasha kugira ngo barebe n'abavandimwe gusa ntimuzabibagirwe uwiteka barinde mu migambi yanyu mu kubaho kwanyu ababera umujyanama umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe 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 n'umwuka wawe
nanjye nkwihoreze sengure kaje muherekeze n'abatanga muntu bakumare rongo namwe ntorezi wacu namwe ntorezi wacu muherekeze isimbiwe kanaka mama kanaka mama wigendere kanaka mama wigendere shele mami horere none we kanaka mama sinzi icyo numva wengendikaze ngendumva ikiriri cy'abahetse ubanza ariho gije cyambere turashimira uzamuriye umutoze Uwiteka yatanze umugisha kuva kera kugeza n'ubu uracyari kwibuka harabagereye yaduha umugisha kimwe n'uko karimo kukanye byifurije umugisha bifurije umugisha ukomoka ku Mana kandi ikindi kugira ngo abayobozi nk'uko babivuzemo nako nabisubiramo nta cyabuze aza kugira ngo yaduha umugisha w'urubyaro twimuha n'umugisha w'ibindi byose ndagira ngo bagashimire Imana icyo igikoreye uyu munsi mwakoze kandi Imana timuzatunganirwe kandi muzagira umugisha mu rugo rwanyu niba tubifurije cyane ko uryiye umubyeyi akubwiye ngo Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. amen turasaba timu iri hano imbere yaratwemereye igatuza igaduha ikadutiza amatwi bakumva ijambo bifuza kubwira abana ni iby'igiciro ni iby'igikundiro kubw'umuryango wacu Imana yarabikoze ishimwe munyemerere tuyikomere amashyi tuyivugirize impundu ijambo ry'Imana tubwira ngo umwana w'umuntu agambirira iby'urugendo rwe ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze mu kuvuka k'umwana mu gukura k'umwana mu kurerwa ntawakwikomanga mu gatuza avuge ngo ni we ahubwo ni Imana yabikoze iyo yaduhaye Zubeda umugambi w'Imana ibasha kumenya iherezo ry'ikintu mu itangiriro yari izi iyi tariki yari izi uyu munsi yari izi ko muzaba mutugaragiye mudushyigikiye niyo kwizerwa icyo twabwira abana twabwira yuko Imana irabakunda Imana irabazi izi uru rugo mushinze mbere yuko muba insoro z'ababyeyi mu nda muba insoro mu nda z'ababyeyi rero icyo twababwira turabifuriza urugo rwiza urugo rw'umugisha ijambo ry'Imana avuga ngo ubutunzi bwose bushoboka amatungo ibifatika umubyeyi abasha kubiraga umwana ariko urugo rwiza rutangwa n'Uwiteka turabifuriza urugo rushingiye ku musingi umusingi rutare rukomeye ari we Kristo nimubakira kuri Kristo urugo rwanyu ntabwo ruzanyeganyega ndagira ngo mbwire Dani
gusaza kwacu kwiza turifuza ko tuzasazana umunezero ariko mu gusaza kwacu neza urugo rwanyu n'umuryango uzabakomokaho n'imbuto zo mu nda zabo turifuza ko bizatubera umunezero kugera mu gusaza turatura umugisha urugo ntabwo ruzasenyuka urugo ntabwo ruzakena urugo ntabwo ruzigera rwicuza urushako ndiho ndarema ibifatika turifuza kubona nubyara mukuzukuruza ukabona ubundi bibakomotseho turifuza generasiyo imenya Imana igakorera Imana Zubeda nagira nkwibutse isezerano Imana yaduhaye umwaka wa 2010 turi gusoza 2014 ndekubwiye ntabwo wabyibuka ariko aho dushingiye aho dukomereye ni ijambo riri muri Zaburi ya 91 sinzi niba uyibuka 91 ni ijambo riherekeza umuryango wacu kuva kuri wowe no kubazagukomokaho uyisome ku manywa na nijoro wibikira amagambo umutsima wawe kugira ngo kuko iby'ubugingo ariho bikomoka bigwire muri wowe ibyo twakureze turifuza yuko uganduka nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga kandi ufite uburenganzira mu gihe Zubeda azatandukira inshingano zo kutwegera urabona ko sindasaza cyane ariko twaganira kandi ibintu twabivuga mu mazina yawe nkwizeye nk'umukwe muzima nizeye ko Zubeda uzamutetesha akagubwa neza akanezererwa urushako kuko ntabwo ko ari umunezero w'umutima wacu mubyare mwororoke imirimo y'amaboko muzerekeza amaboko yose muzahirwe kandi Imana aho igambiriye kubageza ni kure ntabwo ari hano hafi zibyo yibwira kubagirira rero congratulations turabifuriza ibyiza byose bikomoka ku Mana ariko mureke Imana ibabere umusingi wa byose Imana ibahe amen amen urake kuvuga byinshi yabivuze icyo nakongeraho yiragani ko Zubeda umugisha kuri we ikindi twashimira Imana ni uko nasabye ubukwe bw'umugisha abamubonye basabye kandi rero muzambere ubukwe Zubeda abizi neza ko ugiye mu muryango ukaba ugiye mu wundi muryango uzabe ambasaderi w'uwo muryango umugore w'uwo muryango Imana izabifasha amen wakoze abazanga yezu mushiki wanjye Zubeda amen ibintu byo guhoberana ntabwo bikigezweho kubaho mugiye kwicara babafashe impano mu nzira ni kuranye fata mikoro aya Simba baba la bala, Chibu baba la bala, Mondi baba la bala, Zombie baba la bala, Kufuli baba la bala, Makonda baba la bala. Okay. Asante DJ. Yebareko. Muhagarare neza nk'abantu rero gusoma. Twese hano turi abana batozanyijwe na Zubeda tukaba twishimiye ubukwe bwe agira urugo rwiza turamukunda uburyo bw'imigisha Imana izahoranira amen okay Rasha ongera ubamperekereza babala babala
turavuga iki cyane nakoze guhanganya hano n'umuryango mugari w'ikoranabuhanga DJ Tundeba bro nakoze guhanganya hano n'umuryango mugari w'ikorana ongererwe hanyuma ntabwo ari twe twenyine hari n'abandi batabashije kuhagera ariko badutumye tuhababere tukaba twizeza umuvandimwe wacu na madamu we ko tubashyigikiye tubifuriza umugisha w'Imana uzabyare hungu na kora. You are the one I lean on when I'm so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. Let me sing your glory. Let me say urabyumvise timu baza kuramukanya sindi bubehe mikoro ibyo bivuye mu birahagije okay akaze abantu mu kinyarwanda kuramukanya sinabibabuje tuhagaze hano abantu bavukana n'abasazi beza n'abasaza be n'abashiki be abo abamukurikira beza ariko batanga urugero rwiza ko twitwariye kandi batanze n'ibyishimo twese tugiye kumwe n'Imana kandi twibera nabyo bituma ifoto igenda neza DJ ntugerekereze you are the one I lean on when I'm so tired. You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. Let me sing your glory. Oh, Timbi, Timbi. agarara hano mama agarara hano urebe ufite itara twifuza urugo ruhera rwa kibyeyi umwaka uzababeho amata n'ubuki uzabyare muheke muzaruke nk'umusenyi wo mu kibuye cy'inyanja kandi neza by'ijuru ati muzabyare muheke mugire urubyaro nibyo byishimo by'umuryango wongera ushaka twishimye n'inshuti zacu beta kuri uyu munsi mwiza nyine intambwe turishimye rero byandenze ari dusangire ijambo ibyishimo ni rusange myiza nyine kubana byinshi rero
Murakoze nawe. So wakubyaye ngubeho shenge nyoko waguheza sigaranye niko bigenda mu muco w'ababyeyi umwarabi wabo umwarabi wabo bakigabiri wabandi wekana. kubera ko iyo ntekereje urugamba rwabayeho ntabwo rwarwanywe n'umwe, ariko cyane cyane ngira ngo nshimire Imana, ariko n'abantu babashije kugira uruhare cyane kuri uru rugamba, bityo nkaba mbasha kugira ngo nshimire Imana cyane cyane, ariko nanabasabira umugisha umuntu uwo ari we wese uzi ko yaba yaragize ubushake cyangwa se yarakoresheje imbaraga cyangwa uruhare, ko nasaba Imana mbikuye ku mutima cyane ko yaduha umugisha. Ikindi nanone nshaka kugira ngo wenda ngireho Zubeda, kuko ni inshuti ngenda inshuti y'umuryango. Ikindi cya kabiri nifuzaga ko nabasha gusaba Zubeda, wabonanye n'abasaza, ubonana n'abakecuru, ubonana na ba nyir'ubusenge, baduha impanuro nyinshi, ariko bishaka kuvuga ngo kubaka ni ukubaha. Ikindi cya kabiri bishaka kuvuga ngo nubwo uvuye mu muryango ntabwo bivuga ko ucitse muracyari umwana mu rugo, ariko bivuga ngo ubu wakuze, sibyo? ngusabira umugisha ku Mana n'umugabo wawe, ubu yabaye umugabo wawe. Ikindi nanone ikibazo icyo ari cyo cyose uzumva cyaba kikuvunnye, mbere y'uko gishobora kujya inyuma y'urugo, uzabanze ukijyeho inama n'umugabo wawe. Hanyuma hari abasaza, hari abakecuru, yaba ari Dani, hari abasaza yaganiriye nabo, yaba ari wowe Zubeda, hari abakecuru n'abanyogosenge waganiriye nabo, bazajye kumenya ikibazo uzaba wagize, ariko wabanjije kukiganiraho na Dani, sibyo? Mbere y'uko birenga mu nzu cyangwa se inyuma y'urugo. Imana ijya kurema umugabo, ngira ngo amateka mujya mubasha abantu biga iyobokamana buri ubasha kumenya inkomoko y'umugore. Ikindi uretse kubifuriza gutunga no gutunganya, kuko urugo burya ni urugize amatungo, ni urugize inka, rukagira n'ibyo bazabasura bazasanga, sibyo? Mukabakira. Hanyuma ikindi nasozerezaho, musenge cyane, mujye mukunda gusenga cyane, kuko burya umuntu aba hafi n'Imana ntabwo ibintu bishobora gutuma uhungabana, sibyo? Muzabanze mufate igitabo cy'Imana, hanyuma mujye muhora musoma, musenge, bizatuma izi mpagarara z'ibyateye ubu ngubu mu ngo usanga bibaho kenshi na kenshi. Bamwe tugenda dusanga tujya gukemura ibyo kureba, ugasanga kenshi ntabwo byagakwiriye kubaho, kandi mwaragirana isezerano. Ndibuka turi mu rukiko, executive yarababwiye ati ubu muba mwabaye umuntu umwe, sibyo? Ntizimbye mu magambo rero, nabifuriza byarakungu n'akobwa, nyuma mukajya mukunda gusenga cyane, kugira ngo murabizi ubu namwe hari urundi rwego mwagezemo, sibyo? Mboneraho kugira ngo nimugira n'umwanya muzibuke mushimire abasaza, kuko hari abasaza na n'ubu
bakiri aha kubera mwebwe n'abakecuru bafite intege nke sibyo nyuma rero n'izindi magambo bifurije kuzatunga no gutunganirwa abyara hungu n'akobwa muzagere n'ibyo muzahabasha sibyo ntabwo impano njye nabageneye ntabwo ari ibi bintu birumbaraye cyane nk'uko nabibonye ariko ibyo ari byo byose kugira ngo ntekereza ko ntabwo agapfundikiye gatera amatwi sibyo se kandi mujye musangira byose murebe hano tubafata agafoto hanyuma rero nyagasani abahe umugisha kandi abakomereza urugo rwanyu kugira ngo ntabwo nasoza nongeye kubabwira ngo mujye musoma igitabo cy'Imana cyane gusenga ibyo byubaka aho cyane cyane uwo ukunda uramubahe tubifurije ishya tubifurije umugisha amahoro Imana izaba inyambere mu rugo rwanyu bahereza iyo mpano nk'ikimenyetso cyo kubabwira ngo uzagire hanyuma nongere nakira ababyeyi baganire muri Faustine igitaramo kirakomeje ngaho jya mbere arakoze Manuel umusangiza w'amagambo muvandimwe Alphonse zahabwaga aba bana bacu nagira ngo bisabire no gusaba ibintu bigeze nko kuri 2 kandi nzi yuko nk'uko dusangamo ntabwo kuri buri nzi yuko iyo gusabye uraba ikintu cya mbere ngiye kugusaba no gusaba kugira ngo mu kanya kugira ngo ushime mushimira n'umuryango wa Evariste agarariye reka ndetse hano n'uburyo badutaramiye rwose bikaba byatunejeje abagira ngo sabe abo twagendanye tuje tubahekeye kugira ngo bamfashe bageze amashyi tubashimire rero impanuro abana bazibonye haba ku babyeyi ba nyirasenge ndetse n'abo banganaga buri wese yagiye ashyiraho ake kandi burya impanuro nkuru ituruka ku Mana iyo yabigisha urukundo noneho bakaba barugaragarije ababyeyi ikindi cya kabiri nagira ngo nkwisabire rero ni uko icyicaro nk'iki ngiki kikurwamo n'umuhanga kandi aba nzi yuko mu bahanga nanjye ntari umuswa ndabizi ko uri umwarimu mu ishuri ry'uburere mboneragihugu rwose ndabizi aba rero nshaka kugira ngo umuntu adatatira umuco nkaba nagira ngo ngusabe yuko mu kanya gato ndi gusezereho hanyuma nkajya gusoza ubutumwa umuryango wa Rutagengwa nk'uko dutumye kugira ngo tubahekere ariko mbere yo kugira ngo rero ibyo ndikubwire nkaba nagira ngo umenyeshe yuko yego nubwo abana
bashinze urugo rwubakwa n'ubundi n'ibitekerezo n'ibikorwa. Rero umuryango wa Rutagengwa ukaba wicaye ukareba kugira ngo tuba ngaha duhaye abana uburenganzira bwo kugira ngo bajye mu mirimo. Umusaza Evariste najya ubasha gutuma mutume, kuko niba mwaraje gusaba kwa Rutagengwa amaboko, ntabwo amaboko ariho kugira ngo ajye kwicara mu nzu gusa, no kugira ngo ayo maboko yubake kandi yubakire urugo. Rero umuryango wa Rutagengwa ukaba wemeje kugira ngo abana bajye mu mirimo bisanzwe, abantu batungwa n'imirimo rwose akaba bahawe uburenganzira bwo kugira ngo bakore imirimo yose nk'uko bisanzwe. Ikindi muri make bari amagambo kugira ngo bisabire, noneho maze kumenyesha ibyo ngibyo abana kugira ngo bisabire, kandi nzi ko muri muhime yuko najya gusohoza ubutumwa umuryango wa Rutagengwa, kuko hari abasaza twasize, noneho tubashyikirize ubutumwa tubabwire ko twageze kwa Evariste tukagira amahoro kandi tukaba dukuye. Murakoze murakarama bose, murakoze cyane, kandi ayo mashyi nayo kugushimira. Umuryango wa Evariste bavuze yuko babatwikuruye, kandi nicyo gihe dusohoyemo muri ino minsi. Ntabwo iyo urangaye igihe kiragucika rwose. yo gusohoza ubutumwa azi nkaba nagaruka tugataramarira gake, ariko nuko ubyifuje ajyana abo bagabo b'imbere, cyane abagabo b'imbere, ujyane n'abagore bose abahungu, hanyuma abana dutarama rwose igitaramo n'ubundi nta wanga igitaramo. Kandi gumva ibyo ubuyumvire ubwo ubiyemereye rero kugira hino sha hano hari ibito ndabibona, niba abana mwaje mugendanye bikoreye amajyambere, iminani, ibishyingiranwa byaza imbere. Yego, ariko hari n'abasaza mwazanye, muragenda musangira, ariko kandi nanone ni ubu tuze kubongereza mu rugo. ubu ngubu nishinganwa ubwo Rutagengwa ntabwo bukorwa aho tereka bushyikijwe nyiraho. Hanyuma mu bwite twagushimiye ko waduhekeye, hanyuma umwana ntabwo twazi ntimujyane, ariko kugereza imbere oya nimwajyana muzagaruke muzane izindi, tuzane izindi. yego amategeko rigiramo, yego reka mperekeze, naguherekeza kugeza imbere, ndagendera ku mategeko yawe, yego nubwo nigira ukuntu bigenza bizamuka. hanyuma kandi rwose wavuze ngo uzaza kudusura, Zubeda uzasanga mu nda harabyibushye rwose, twebwe rwose ni ikintu umuryango wa Evariste rwose nabo sibwo bwa mbere twashyingirana, kandi nabo twashyingiye ubwo bwose urasanga abyibushye mu nda ameze neza, nuko urugo rye rutaha rwose. yego Imana imuhe umugisha. Mbasabe muhaguruke dusoze dusenga, uru rugo turusabire umugisha, tusabe Imana ikomeze kandi Imana niyo yubaka. Uhoraho Mana yacu tuguhaye icyubahiro, niwe tangiriro n'iherezo. Tugushimiye ko ibi ngibi byari mu mugambi wawe cyawe. Tukweretse rero uru rugo rwubake, kandi imiryango yacu ukomeze uyiha amahoro, uyiha ibyiza,
ujye uturinda mu bajya no mu mazi. Komeza rero urinde intambwe zacu tuvuye hano, buri wese ahajya ku icumbi rye umushyigikire kandi ukora imitego y'umwanzi mu nzira, tugere iyo tugiye amahoro, ubwo tuzajya dukomeza duhura tuzajya tugushima. Urakoze rero, icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Reka Yego B, Pastor P, respect man. Kutungana twese twateraniye hamwe, twabukereye twarimbye umunsi mukuru, ibyishimo ni byinshi ku miryango n'inshuti, mega byiza wowe. Nishema ryinshi tugaragiye aba bombi, bemeye guhuza imiryango ibiri kabombe, bahuje byose rwose kandi banavanze byose, mega byiza wowe. Mana umugisha aba bombi biyemeje kububweye, Mana ngwino utahe ibi birori nkuko watashe itekana. Mana uzabaye kurambana, urahura ukurugirwa, uzahura ubyara urukundo, maze ubarinde ubukene, batuze mu ijuru rito. Yego B. Amatatu mwita n'ingorane kutizerana kw'abashakanye, ubibarite Mana, ubibarite Mana. Akanyamuneza from Monday to Sunday, kandi ubarinda amage everyday. Mana baha urukundo rw'intangarugero, Mana umugisha aba bombi biyemeje kububweye, Mana ngwino utahe ibi birori nkuko watashe itekana. Mana uzabaye kurambana, urahura ukurugirwa, uzahura ubyara urukundo, maze ubarinde ubukene, batuze mu ijuru rito.
Yego B. Me, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday I'll share his home. I found a lover to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own.